Ibyo bikutera uzabizi. Kuteri nje nzizira hejuru. Yabase wayogeje bakubwiye. Ibase mba nayirangije karahubwo nuko. Nta nubwo nakurenganya. Fata ikijumba. Ntabwo wayoza ngo ikitana. Nase kari byo biba bihari. Ngo ni umukire ngahembwa miliyoni ku kwezi. Harya guhanga. Ni 4000 ayonyine yonyine. Turashize none. Ubu niki we yakugiriye neza. Umuntu azaza ahora ajya kuduhahira buri munsi. Ibi bijumba twabigize nk'inyama, ubu si ibi umuntu yabihoraho akazabyibuha mwana. Reka nkwereke inama ya kigabo. Si ibi bijumba tugaburira. Reba isani hariho kimwe bibiri bitatu nicyo bine. Aka kari agace ntago kariho. Aguhangaho iyo ugiye kubihaha. Ngiye kubihaha amereza inoti ya 2000. Ubu ugiye kujya uzana ibijumba by'1000 uzavunjishije 1000. 5 uzimereze, 5 uzibike. Nuba igicucu uzajya ugenda uyanywere. Erega kubera uri umukobwa nje nzaza nkwane n'itanu nunguka izo senkano nk'umuntu wagiye guhaha. Umva ndagase. Kubera iki ntago twavukiye amezi 9. Ibyo urabona dukomeje kujya bino bintu ntago twabyibura. Ahubwo ku noti ya 2 yamaga ngo nje guhaha, sibyo? Urarebana yamaga ya 2 nkahisha ibijumba bya 500 ngo mugarire 500, urumva? Ayo 2 kuyakuraho bisaba ubwenge, ariko njyewe hari ubwenge nzi nzaza nyahisha, hanyuma ngenze kugura ku mugoroba nyine aho uri guteka mu gikoni ungabureho uturyo nyite nkusagurira. Izo nirenge imereza 5 sana wayanywera nge nzaza nizigamira. Niba utazi gubyeta bakire uzakombura usyo. Rero nkubwire sibyo, ibyo sibyo unyigisha nje ndabizi rwose. Bosi uriya kumwiba ni nko kubipa, sibyo? Nje mfasha mu gihe bagutumye ikiro cy'umuceri uhahiro, sibyo? Ni munsi ni iminsi y'isuku. Babaginga baza gufata nje nzababaza nimba baba bafite uniform. Abaginga baraza bagatoragura njamani, izo njamani zagavuyemo bingana 500 tukahembwa 9, nimba uhembwa 4 nkahembwa 5. Injamani z'icyatanu akazitoga agashyira mu mufuka ngo ngabaje gutoragura ibyo. Umva kandi agatekerezo nungutse. Uriya muntu uza gufata imyanda ahangaha. Tugiye kujya tubanza ducurike imyanda turebe ko harimo ibyuma. Wakibonye cya kindi kintu wabonye ruba ruri kuza rwitoragura. Mwiriwe. Kutubona se. None se reka nkubaze. Usanze turi puberi kugira ngo uvuge ngo waruje gutoragura ibishingwe. Oya nuko nyine boss ambwiye ngo ujye nza hano makuri ibishingwe. Urenze igipangu cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane barekiza gufata mwe. Ese ubundi yo company yanyu, company kohereza nta niform ufite. Baji irihe? Baji sigira ngo baranayiduha. Ubu wananiwe n'iniform y'ikirangiti ngo ujye ucyambaye nibura utwereka yuko ufite company utoragurira. Turashize none. Ikirangiti ntago nakwegwa n'ishaka. Ngo ngukinwe imyo. Yesu! Na boss wakuzanye. Tak, iwanyu. Ibyuma? Siko nibagiwe pi. Yewe. Muraho neza. Muraho. Muraho. Kikugenza ni iki? Nijya gushaka boss kugira ndebe ko yaba ari hano. Boss? Hano se ni ku kazi ke? Ariko ni kuwe. Ni kuwe? Kuba ari kuwe se ni ku biro by'akagari cyangwa by'umudugudu bagenda uko biboneye. Wambwa ubwo nkamwe muba muraha ntimwampana nimero. Umva reka nkubwire wa mugabo. Kandagira ukarabe niyo uza buri muntu ushaka wese uza akaraba imyanda, urabyumva? Hano ntabwo turi kuri kandagira ukarabe. Bene umusange ku kazi ke. Sibyo? Ngaho ziba ntabwo. Nimero ziwe reka twatuzanye ko telefone yanjye bayibye. Nimero fata telefone wandi. Ushaka izihe nimero? Ni izi nkweto. Ushaka imibare yo gupima imbaho, ushaka izihe nimero? Ni nimero za telefone nshaka kumuhamagara twajyaga dukorana, uretse ko muri iyi minsi ntago nabaga inaha. None na telefone barayibye. Mfite agapapuro telefone barayibye. Basinzandike. Iyo ni fagitire uherutse kwishyura ngahe se kuri wa musoro w'inyanya uhora ujya guhahara mu isoko mugabo? Nyine telefone ibiro byuma by'abazungu bitaraza habanje impapuro n'amakaramu. Kandi reba utundi tujumba rekana n'abasaza bo. Nta kibazo reka nsigare nkwibwira sibyo? Uri umugabo mugenzi wanjye. Andika 1800. Turashize none. Ziko icyo gihe navukiye ni telefone ziwe. Andika 07. Oh shit! Oh shit! Tushaho n'izina ryanjye pasiteri ari uzahamagara azahita aguha nimero ziwe nyine. Umuzinga n'umuzinga kimenyetso nyiranga. None sibyo ni nomero. Ni nimero nyine. Reka nigende nzamwisangira ku kazi. Genda. Ko wicaye hano mugenzi wawe yagiye? Nyine mugenzi wanjye aba yagiye mu gikari, nimba agiye kwenyegeza, nimba agiye kureba ko byaye, ntabwo mbizi. None se ubundi ko wicaye hano akazi wagakoze? Akazi se? Nyine hari akazi k'imyumbati twaraye dukuye, urumva twagate. Okay, sawa. Ndamutse nsanze hari icyapfuye mu rugo, nahita ngukata amafaranga yose ugejejemo. Ubu kuri 2 umemba koko nkaseho 500, urumva nawe uku kwezi naba ngwemaka. Okay. Noneho umwanya wicaya ubwo hari icyo winjije. Sawa, reka nze njye kureba mu rugo. Ahubwo mugenzi wawe se arimo arakora iki? Oya, uraje uramubona, ariko inzara yanatwishe. Ntabwo mwatetse, ibyo nahashye byarashize. Soza iyo mizi y'imyumbati umuntu ayiririra. Nje biriya bijumba. Ese wowe bigenze gute ko umeze nk'uwasinze? Bosi ni umubona. None se ufashwe n'ibiki? Niba mbona ukagwa, va wicare hano, gira vuba. Icara hano. Ese mbona uzanye ibi bisi? Ibi ni ibiki uzanye? Ese bya bijumba byawe ni ibyo kurya? Imyumbati naguze azindutse ibijumba. Ako uzazana imizi imeze nka karoti nurangiza uvuga. Mufite uruganda ruhindura imyumbati ibijumba. Igo, mufite uruganda ruhindura imyumbati ibijumba. Nakundi sibyo. Ako reka nkubwire. Bosi, njye nutagira icyo wongera, njye urugo rwawe ndaza kuruvamo. Kandi reka nkubwire, uyu munsi ntabwo ndibura ntakwirukana. Kandi nta n'ijana ndibura. Kuzuye boss, njyewe bari bamamagaye mu rugo ko bashaka n'amafaranga. Boss aniwe n'umujinya, ibi ntabwo nabijyane. Uzashaka ibi. Harya ngo ujyanye ntabwo mwumvise. Mu rugo banyotse amafaranga uyu munsi kandi ukwezi kwanjye kwapfuye. Harya nangahe? Subizi ko memba binese. Munsi ndahita nkongeho ibindi 800. Ariko mwibanga. Ugomba kubimenya. Njye se uranyongerera angahe boss? Oya, buretse. Nayo nahacika. Baye uretse wowe ntabwo ndakugeraho. Ahubwo rata wowe. Ako boss, kamusabirira aga service udukunda. Kandi abakozi bari nk'abana bawe. Twubahe nyine, ya tujye tumenya ko utuba hafi. Aka kantu karyeho nawe nakagutonorera. Turashize none. Uzaza wiri guhaha Kigali kitagira n'isosi. Zatugiteka tukiritse igazuzu kirika. Buriya rero kwa mugwi. Wowe nanakwirukana. Uyu nguyu aba yananyitayeho. Ese kari nk'umushiki. Kukazi nashonje ukamvugisha menshi. Ariko rero ese kari mushiki wanjye. Uyu ni mushiki wanjye, ni nk'umukandara n'ipantaro. Ari umwinyirukana narinsize n'utuzi kuziko. Kandi ko twashyushye ngushyira muri douche. Aha, ntiwumva. N'umukozi ni nkawe. Nyaho wowe. Ibintu ndi bugukorere. Uretse kuri mukobwa ndakizi. Nzanira inkoni, ndabibwira madamu yawe. Kugukubita ubundi nimara kugukubita hambira. Ariko boss, wari uzi yuko ukwezi kwanjye kuzuzuye? Harya bari iminsi umaze gukora nkubarira amafaranga yawe, umvira aha vuba. Uzafata umuntu nkanjye umubarira amafaranga 5 kwenjye uzanyishyuye 4 byanjye ejo n'itabi. Reka nze mbanze n'itabi. Bariya bakozi bari kunyishyuza kandi none ndabatutse, kandi ukwezi kwanjye ntikuragera. Nikozeho nta na make ndi bubone, rero ndi bubishyure ndabigenza nese ndi bubashe kubirukana ntabahembye. Use ndabikora gutera, ariko se ibibazo birancanze, ariko kandi umuntu nguza. Aroye, none naringiza akabazo mu rugo gatoya. Abakozi nsanze batari gukora akazi neza, ariko tumva nshaka kubirukana kandi amafaranga yanciranye, kugira ngo rero batanshishamo ijisho nyoherereza wenda nk'ibihumbi 500 niwe bafite ejo bundi nimpembwa nzayaguha batanyuzamo ijisho. Ariko leta mbirukana ntabwo bari bundarira ahangaha.